tubaga impande ni indwara yibasira imitsi n'imikaya, akaba ari indwara ikunze nayo gufata abantu bakuze nk'uko twabivuze ku bijyanye no mu magufa. Nayo ni indwara ikunze gufata abantu bakuru, biba bitewe iterwa ahanini n'uko umuntu ugeze mu zabukuru akenshi imyunyu ngugu amavitamine aba atangiye kugabanuka mu mubiri, n'utungirangingo tugize umubiri turi kugenda tugabanuka kandi turatugirangingo ntabwo dusimburwa. Ikindi kibitera ni ukuba umuntu yararwaye indwara zidakira, cyane cyane ubwo navuga hari amakanseri, hari igisukari, hari umuvuduko w'amaraso wo hejuru, hari umutima, hari ibyo twita aritropati, ubwo nyine ni imikorere iba itameze neza y'imitsi y'amagufa. Ibyo byose nibyo bishobora gutera umuntu kuba yarwara rubaga impande n'izindi ndwara zidakira. Ikindi hari kugira ibiro byinshi, nabyo bishobora gutuma umuntu arwara rubaga impande. Ikindi hari ibyo twita kolesiteroli. Ntabwo nzi ukuntu nayisobanura mu Kinyarwanda, ariko umuntu iyo afite kolesiteroli nyinshi nabwo ashobora kuba kurwara rubaga impande. Kolesiteroli rero ahantu ishobora guturuka ahanini ni ukuba umuntu yarariye inyama nyinshi kandi zitukura, ziba zirimo kolesiteroli. Iyo umuntu rero yaziriye nyinshi cyangwa se akazirya cyane ku buryo bukabije, ya kolesiteroli iragenda ikaba nyinshi mu mubiri. Inyama z'umutuku ni inyama z'amatungo, navuga z'inka, navuga z'ihene, ziriya nyama akenshi ziba ni inyama zitukura. Ziriya nyama rero ntabwo ari nziza ku mubiri. Wenda hari amatungo agira inyama z'umweru ari nazo ziri konseye kuribwa cyane. Hari amafi, hari inkoko n'inkwavu, ziriya nyama ziba ari umweru nizo ziri konseye cyane kuko ni nazo zifasha umubiri. Ziriya rero nyama zitukura zifite kolesiteroli nyinshi. Iriya kolesiteroli iyo umuntu ayiriye cyane mu nyama bituma agira ibibazo byo kurwara imitsi, kuko ya kolesiteroli iragenda ikangiza imitsi. Abafite uburwayi baraza tukabavura bagakira, ariko kandi gukira bigendana nanone no kugira ibyo ukurikiza mu buzima busanzwe. Icya mbere ni ugukunda kunywa amazi, kuko abantu akenshi abantu bakuze usanga benshi batanakunda amazi.